naje no mu Rwanda ndi mutoya ya tujye tubyumva ngirango naje 77 bwa mbere 77 n'umunani n'icyenda itangira ubwo ni gatatu gatatu naje gatatu nayaganza nkaza hari aho uyu mugi wose ndawuzi buri yo rero hari abanyeretse ari nyamirambo ndazi dose ba nyamirambo ku muhima ha ku Kiyovu ndayizi cyane buriya hanyuma nkajyaza n'uriya muhanda uzamuka ujya mu mugi uvuye hariya bita ni Sopetrade hariya hose hazamuka peyaje kuri rompo nayaga mpagenda n'amaguru ryenyine ahandi hose ndahaza hanyuma najyaga mfatira taxi ku muhima njya nkajya Butare. Yes. Insinzi TV. Yewe umuryango wanjye wahunze ababyeyi banjye nabo tuvindimwe bahunze mfite imyaka 4 wenda irengaho amezi make. Nongera muri Uganda arahantu henshi muri Uganda twagiye tuba nk'impunzi badushyira mu makampu y'impunzi niho nakuriye nari mfite umubyeyi wanjye datumbyara ngo yashaje mfite nk'imyaka 15 ariko kigendere 15-16 icyo nibuka ni uko muri iyo mikurire yose nk'umwana marakina abenshi abantu iyo bakiri bato nanjye ndimo ntabwo ubona cyane ibintu ngo ushake kubisesengura ariko ndibuka mbere yuko nyine umusaza wanjye asaza mfite nk'imyaka 11 ngira ngo cyangwa 12 namubajije impamvu turi aho turi impamvu turi impunzi birumvikana kubera ko wabonaga nyine ibintu wese byamugeragaho ukaba uzi ko reba gukura uri umwana ugakura ufite imyaka 10 cyangwa yabirenzeho ubundi umwana yashonje asaba nyina cyangwa se cyangwa undi umubwira ko ashonje kurya bikaboneka ariko mu buryo bw'impunzi nabonaga abakuru banjye abari mbere abavutse mbere njye ndi umuherwe mu muryango wacu umuhererezi ndi bucura nkabona bankuriye bajya gutora umurongo bategereje baza kubaha iposha bari butahane ngo twese tubisangire ubu ni ubuzima ibyo umuntu yabibona rero nkiri nk'umwana nk'imyaka 12 baza ni iki mpamvu turi hano kandi najyaga numva bakuru bari aho bavuga kera wenda ntaranavuka nyine cyangwa iki hari n'amafoto nabonaga bari bafite
nduru hinja bampagatiye bamvana mu mu bitaraho babaga babyariye abantu bikanyereka ishusho ivuga ko mu byukuri kandi byaravugwaga birazwi umuryango wanjye ntiwari umeze nabi ntiwari ukennye urumeze neza ku rwego rw'abanyarwanda uko bari bari icyo gihe bameze neza umuryango ukiri mu gihugu ukiri mu gihugu so hagati y'ibyo n'ubuhunzi ngira ngo niho hajemo ibyo numvaga ibyo nabonaga ayo mafoto n'iki nkavuga ariko se kuki turaha so umubyeyi wanjye ambwira amateka mfite imyaka cumi yego bitega amatwi ubwo ariko nyine nk'umwana warangiza ukava ukajya kwikinira umupira ukajya unashonje nta n'icyo bitwaye ariko uko yabinsobanuriye anyereka ko nta cyaha ari we ari umuryango wigeze nta cyaha bakoze kugira ngo tube dutyo ahubwo ari ayo mateka na politiki irimo n'icyo arabisobanura icyo gihe sinabyumvaga bihagije hanyuma ariko uko nagiye nkura rero iyo image iyo shusho iguma mu mutwe mbitekereza ndagira nk'imyaka 20 iyo shusho yagumye mu mutwe y'ukuntu dushobora kuba igihugu cyari tukiri mu gihugu twari tumeze ubwo ni ko abandi ubwo ni kuri iyi mvuga nababitekerezaga ariko n'abandi nabonaga twari kumwe aho ngaho nibwiraga ko nyine bigomba kuba ari uko bari bameze neza bari bafite ibintu bihagije cyangwa bari batari bifite ariko bari batekanye bari iwabo bari mu gihugu cyabo so aho rero niho hagumye niho hakomeje kuvamo uko gutekereza ko kuvuga ko mbese bisa n'ibikangura umuntu ndetse binamutera kubaza ko ni mu byita kuribwa ehe kwibaza impamvu ari uko byaba kugeriwe byabaho kubera iki cyangwa wabikugira afite uburenganzira ki bwo kubigukora aho rero niho haguye havamo kugenda tujya mu bintu bitandukanye ndetse nabonye n'umwanya nakoraga nkura naje no mu Rwanda ndi mutoya tujya tubyumva ngira ngo naje 77 bwa mbere 77 n'umunani n'icyenda itangira ubwo ni gatatu gatatu naje gatatu nayaganza nkaza hari aho uyu mujyi wose ndawuzi buriyo rero hari ahantu banyeretse hari Nyamirambo ndahazi rwose za Nyamirambo ku Muhima ha ku Kiyovu ndayizi cyane buriya hanyuma nkageza n'uriya muhanda uzamuka ujya mu mujyi uvuye hariya bita ni Sopetrade hariya hose kazamuka peyaje kuri rompo nayaga mpagenda n'amaguru ryenyine ahandi hose ndahaza hanyuma najyaga mfatira taxi ku Muhima njya nkajya Butare yes Butare nari mfite ni nyogosenge ni ba mama nubona ya gusura base bavindimwe sinzi ubwo base bavindimwe se wa mama na se
ubona yagusura bafite bo abara bavandimwe n'ukongo bari nkanyina mu kinyarwanda babyita ngo nyina wawe ariko yes mu cyongereza no gifaransa ni mu byoroha yego ubwo ni umwami kazi Rosalia Gicanda yego yego ese na nase mama bavindimwe yeah yego njya kumusora rero kandi na mfite na mushiki wanje wa kabiri tuvukana ari hano nyiranga abantu baramunsi we niho yarezwe gicana niwe wamureze barabanye imyaka myinshi n'abantu nkajya kumusura nka hose rero ndahazi nayaga mpagenda natangiye kuhagenda muri icyo gihe n'uyu muhanda uva hano ujya za Gitarama Nyanza icyo gihe na Butare wari utarajyamo kaburimbo ikiraro cya kuri Ruriba cyari gikoze kuko cyari imodoka yageragaho bikavuga nk'amabati ndabyibuka so rero tuva hano nkagera Butare ivumbi mu mutwe wa kaburimbo so ndabi rero ubwo najyaga mpagenda kenshi ndetse nkajya no muri Université ya Butare hariyo abantu nzi hari umuntu wari nari nzi twari twariganye i Bugande aho ndaza kureba niba akiriho ndashaka kumenya niba akiriho ariko naramubonye mu minsi mu myaka nk'icumi ishize naramubonye yari hano njya kumusura mu university aho yigaga nyine ajya njyayo nka nari nzi nabonaga ibintu byinshi nigaga ibintu byinshi ibi nibyo byaguteraga ya nyota yo kumva byagumaga binyiyubakamo bitutumba hanyuma naba nasubiye mu Bugande na none aho twabaga nkabiganira n'abo twakoranaga ariko icyo gihe ubwo mwazaga umuzeyi wanyu yari amaze gusaza yes yasabishaje ngo 72 kera mukabiganira n'abo mwabaga muri kumwe yego ibyo mbona wari kubikagumya munashakisha uko byagenda gute kugira ngo dusubire iwacu ariko ntubibone ntubibona uko byagenda hanyuma tuza kugira amahirwe bamwe muri twe habaye ibintu by'impinduka muri Uganda bituma twisanga mu gisirikare cya Uganda n'ibohora rya Uganda icyo gihe cyari igisirikare cy'igihugu cyangwa cya Museveni cya Museveni kuko cyarwanaga ni n'iki gihugu aho rero niho twabonye amahirwe yo kubijyamo ndetse tubijyamo dutekereza ko amaherezo niba tugize amahirwe tukabirokoka ibyo twashoboye gukora aho ngaho ibyo twashoboye kumenya mu mikorere bishobora no gukoreshwa no guhindura imibereho na politiki n'ubuzima bw'igihugu cyacu Aisa urabizi ko His Excellency yari muri babandi 27 batangije urugamba rwo kuhora Uganda bari barenze bari bari nka 40 n'abandi ariko 27 n'abari bafite imbunda n'abari bafite intwaro so nari muri abo bari bafite intwaro 27 ariko nubwo hari nka 40 n'abandi bari ku myaka ishobora kuba ari 24 ndibeshye so abazi imibare mubare yego zari 81 rero 57
iraryoshye cyane ahanga ntekereza ko abato barimo wenda badukurikiye aka kanya bashobora kuvuga ngo ese natwe buriya dushobora kugira indoto ku gihugu cyacu zishobora gutuma igihugu cyacu kigera kure kurushaho nyako wa president republika mubitwemereye twafata akaruhuko gatoya mbere y'akaruhuko ariko iyo nyota yego abo banda already bikore byarabaye kuko icyo gihe twubaka ibyo twagezeho niki byagiyemo abandi bakiri batoya kandi bajyamo babishaka babyumva bafite icyo bashaka aba bose bagize uruhare muri mundo ko kwibohora harabo na twarutaga abandi bakiri n'abatoya kurusha nabo babonaga ari nk'abantu bari bategereje mbese hakorwa iki habiki ukuntu babyitabiriye n'urugendo rwose uko rwagenze byerekana ko bagiye bumva ko bishoboka umutangira icyo gihe mwiyumvagamo umulideri umuyobozi uzayobora abandi kuza kubohora u Rwanda rwose icyo nta nubwo byazaga mu mutwe icyo gihe ibyo cyazaga mu mutwe ni ukuvuga ngo ariko umuntu yakora iki ndetse ugasa naho ubitekereza nk'umuntu gusa ariko nanone bivuze ko iyo wakomeza kubitekereza cyane bigomba kuba bifite uko bikorwa ababikora ababiyobora wenda ukisanga nk'umwe muri bo bazabiyobora cyangwa bazabigiramo uruhare ariko ibyo kuvuga ko umuntu yaba agatekereza ko ari we uzaba umuyobozi cyangwa iki oya hanyuma ahita tumubaza wenda bigufi ibibazo bigufi ibisubizo bigufi nyakubahwa perezida wa repubulika muri abo 40 harimo abanyarwanda bangahe bari bake bari ubanza ari ni Fred Rwigema icyo gihe yari na senior kuri ye yarakuze yarankuriye muri ibyo ngibyo birumvikana sinzi ko hari undi munyarwanda ahubwo abanyarwanda bandi baje mu nyuma in fact mu by'ukuri hajemo mujya mumenya bitwa ba Dodo baje kuza kuko igice twagiyemo niho hari ni wabo icyo gihe muri ibyo aho babaga ubutaka za Kiboga aho byaganye tuvuye za Kabamba kariho tugana nyuma yaho abitwaga harimo na yaje kuza hanyuma nawe ariko ndaza kwibuka izina rye ariko yari yaragiye mbere ahubwo muri za Tanzania n'icyo ariko wenda kuza mu rugamba rwariho mu Bugande yaje kubizamo hanyuma hanyuma urugamba rwo mu rwa kubohora Uganda murarutsinda hakurikira gutekereza kuza kubohora u Rwanda wenda aho ngaho hagati tuzahagarira ikindi gihe ariko urugamba ruratangiye mu 1990 ntabwo mwari muhari mwari ku masomo muri Leta Zunze Amerika aho muziye murarugoboka bufata indi sura nagira ngo mbabaze kuko byinshi mukunda kubiganiriza abandi banyamakuru ni iki cyabagoye kurusha ibindi muri urugamba rwo kubohora u Rwanda nibura kimwe maybe anga tuze kubari byo dutangiriraho tugarutse tuvuye muri pause ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite internet nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha.